amazina njye ni TWAJIMANA Patrick. Nk'uko mubibona musanze muri antoriye nyimara gusoza amahugurwa yigira ku murimo ubumenyi bamaye mu bijyanye n'ubudozi nibwo bwamfashije kuba nashinga yatoriye nkaba mbasha gukorera amafaranga abasha kuntunga ngiye n'umuryango wanjye ikiyongeyeho nkaba ngeze no ku rwego rwo kuba nahuga urundi rubyiruko nk'uko mubibona mubasanze hano akaba ari bumfasha mu kugira ngo nabo bashe kugera ikirenge mu cyanjye nabo babone ku bumenyi igira muri gahunda yigira ku murimo nabashije kubona ubuzima navuyemo nari ndi umushumeri kugeza ubu ngubu noneho ndikorera sinyibarwa ko ndi umushumeri muri make nk'uko mubibona meze neza gusa ngiye ikintu navuga kuri gahunda yigira ku murimo gusa ni ababyeyi beza cyane kuko bakura ahantu umuntu mukura mu bushomeri bakamutoza kwihangira imirimo nanjye gusa nabashimira cyane byimazeyo cyane kuko hari aho bamwuye nanjye nkaba ndi kuvuga ngo aho bamwuye niho ngiye gukura urundi rubyiruko bagenzi banjye kugira ngo nabo babashe kwiteza imbere ndetse kugira ngo nanjye ngabanye umubare w'abashomeri nk'uko nanjye bagize bate bangiriye umumaro nkabasha kugira kwiyungura ubumenyi nkabasha kwihangira umushinga nkaba mfite yatoriye numva nabashimira cyane byimazeyo namwe mwambatumye ngo mubashimire ngo ubumenyi mwamuhaye yabubyaje umusaruro ndetse nawe ari kwera imbuto ari gusangiza urubyiruko rugenzi rwe nabo bari mu bushomeri nkawe nk'uko yari ariho mu gihe cyashize.